Sibomana Patrick ikaze kuri Sitiredi. Ya murakoze cyane. Papi, ku munsi w'ejo ubwo ni ku wa kabiri nibwo asinya mu ikipe ya polisi. Nyuma y'ibyagiye bivugwa, mbere nta bindi tugiye guheraho nyine kuki wafashije amahitamo yo gusinya mu ikipe ya polisi nyuma yo gukina mu gihugu cya Tanzania ugatandukana n'ikipe yawe. Urebye wenda icyatumye wenda mpitamo ikipe ya polisi ya mbere na mbere, nuko ibyo twumvika ibyo njye nifuzaga bahise babinkorera. Icya kabiri nabonye ariho hantu hanyorohera wenda kuba nakwitwara neza cyangwa ibyo nifuza byose kuzageraho mu minsi iri imbere, ariyo ekipe ibyujuje, kandi nanjye wenda nkazaba mu mubare w'abazayifasha kuba batwara igikombe runaka, haba icya shampiyona cyangwa icy'amahoro cyangwa n'ibindi byose bizakinirwa. Ya nabyo nicyo ngicyo. Niyo kipe yo kwifuza gahini mu Rwanda cyangwa washyize ku munzani wenda ubona ari ugomba kwerekeza nk'uko wabivuze? Ntago ariyo yonyine nashyize ku munzani. Hari n'izindi? Ya hari n'izindi twavuganye, ariko ibiganiro si byagera kure wenda bitewe n'uburyo bazaga, nako uburyo abantu abasirikare cyangwa abapolisi bo baza bari straight bakubwira uti bimeze gutya na gutya, duhagaze gutya na gutya, n'ibi twabonye ko wagenerwa basi. Ya ni gutya. Hanyuma papi, ni iki gikubiye muri kontra wasinyinga ikipe ya polisi? Mwumvikanye kingana iki nyine iby'ingenzi biri muri kontra? Twumvikanye imyaka ibiri. Ikindi ari amaclose nashyizemo ko hagize wenda ama ekipe ashobora kunshaka, ntago ndabizi ko batazangora, sibyo ko batajya bagorana. Ikindi wenda haramutse habayeho ikipe yanyifuza mu mafaranga runaka bagomba gutanga, nyine atari hasi ayo ngayo cyangwa ari hejuru yayo. Ikindi ni uko habonetse wenda nk'igeragezwa muri kontra, harimo ko ngomba kujya inshuro imwe mu mwaka. Ya inshuro imwe mu mwaka, ndumva ari ibyo ngibyo. Ya wasinye imyaka 2 kuri 19? Aya ntago njyewe ikintu cya mbere burya ubwa sekirite yanjye ntago njya mvuga amafaranga wenda nasinye cyangwa amafaranga runaka cyangwa amembwa kubwa sekirite yanjye, kuko biba byiza cyane iyo ubimenye wowe ku giti cyawe. Ya ntabwo ari byiza burya gutangaza ibintu nk'ibyo ngibyo. Ya buri umwe wese nyine amara bavuga ibyo ashatse, ngo nyine bagumye bavuga ibyo bashatse, ariko njyewe ayo nzi ni njyewe, ayo nahawe ni njyewe yazaga umutima. Ya okay. Hanyuma ikindi, polisi ugiyemo ni ikipe ku bijyanye n'abakingira ngo n'umwanya udasanzwe tukuzi ukinaho n'umwanya ni ibumoso usatira usanze we musore, ntabwo ko sobora umaze gusa nkufatisha mu kipe ya polisi, kandi nawe uza kutubwira uko umubona Savio. Ubwo tubwire kuri Savio rero, ndetse n'uburyo ugiye kuyikina kuri uriya mwanya, ndetse niba bitari buguhe challenge. Ya urebye Savio ni umukinnyi mwiza cyane kandi uri ku rwego rwiza. Ikintu cya mbere ntago ngiye guhangana nawe, ntabwo ngiye guhangana cyangwa ngo turwanire umwanya. Ikintu cya mbere cyo nzi cyo ni uko yifitemo karite zo kuba yakina imyanya irenze itatu, nanjye nzifitemo. Rero nyine urebye ikintu cya mbere burya sihangana, ikintu cya mbere ni ugufatanya tukareba icyateza ikipe imbere, twe n'akazi kacu kakagenda neza. Ya nyine umutoza namuhitamo ko wenda umukinisha hariya akanyinisha ahandi, ni amahitamo y'umutoza, cyangwa njye akanyinisha hariya. Icyo nzi cyo ni uko tuzafashanya. Ndumva nta kompetisi irimo cyangwa ngo challenges zahura nazo ngo kubera we cyangwa we izo zahura, ntabwo ni byiza kuba wenda nkabura wenda Savio hari igihe avagamo hakaba hagaragara icyuho cye cyangwa undi mukinnyi runaka akavamo, ariko burya kugira ekipe ifite wenda abakinnyi benshi cyane biba byiza cyane, bigafasha n'umutoza, bigafasha na ekipe muri rusange kuba yakwitwara neza. Rero icyo navuga ni uko ekipe muri rusange tugiye gufashanya na marushanwa arimo ngo yo kuba twahangana ku giti cyacu, ahubwo tuzajya tugerageza gufashanya kugira ngo turebe ukuntu twakwitwara neza. Hanyuma papi, tubwire muri Tanzania uvuye utandukanye n'ikipe ya Yanga, abantu dukurikirana umupira wahariye, dore ko wamaze no gusa nkaho uri imidiyetiza cyane mu itangazamakuru, abantu bawureba ukugirwamo ukigira gusa nkaho wakomvensi, hano tuzi n'abatangiye kwita PlayStation amazina menshi, ariko ntabwo byarangiye neza kuko ikipe ya Yanga muratandukanye ku mwaka wa mbere ugiye muri ino ekipe.
byagenze gute? Urabanza tubwire wowe na Yanga byagenze bite nyine kugira ngo mutandukane. Naho urebye ikintu cya mbere burya kugira ngo kugira ngo umukinnyi atandukane na ekipe ari byinshi cyane batumvikanaho. Ikintu cya mbere wenda nk'iyo hari ibyo yabonaga ugashaka kubigabanya, aho ngaho ntabwo uba ukwiriye nyiri umukinnyi wenda z'agaciro kawe, ntabwo uba ukwiriye nyine kubyakira ko bagufata uko nyine biboneye. Icya kabiri wenda navuga ko bashatse nyine nko kunsuzugura, bashatse nko kunsuzugura. Niba opsiyo ya mbere wenda tuvuge yo kukugabanyiriza ibingi bidashobotse, okay, turagutiza hano ushobora kubona ibyo wifuza cyangwa ibyo wabonaga. Bashatse kuniza muri Gor Mahia nkuko bashakaga, ari abakinnyi babiri bashakaga muri Gor Mahia, bakaza ari babiri njye nkagenda muri Gor Mahia ndi umwe. Rero nyine biba ngombwa ko njyewe mbyanga, ko narababwira uti ntabwo ngenda umukinnyi wo gutizwa. Ikiza ni uko twasesa amasezerano, niba mubona ko natari muri plani zanyu wenda z'umwaka utaha, byaba byiza tubirangirije aho nyine. Ni abantu nyine bataba bashaka wenda gusuzugurwa, niko nabivuga. Ya nyine nanjye nyine nawe mbona ko bikwiriye, basi ndavuga okay, sawa nta kibazo. Yabagira ngo wenda nzisubira gutya na gutya, nze nemera ibyo bamproposaga, ariko ndavuga oya, ntago nabyemera ngo abantu bansuzugure muri buno buryo. Najyaho nabibona ariko badashobora kunsuzugura. Hanyuma wowe ku giti cyawe ntacyo wishinza nko performance, wenda ko hari icyo utatanze mu gihe uri muri ekipe, ku buryo wenda banazana n'izo nzira zose zo gucisha ku mpande. Igihe cyose nahawe umwanya narawukoresheje, kuko ndakeka muri ekipe yose muri rusange ndakeka nari mu bantu bafite ibitego byinshi, kuko muri shampiyona nari uwa kabiri, muri Champions League nari uwa mbere kuko nawe ndi bigeze batsindira, mu gikombe cy'intuza cya zamu nari mu batsinze nawo. Rero muri rusange urumva ko ntago porcentage wenda y'ibyo bansabaga ntabigezeho, ko bansabaga ko nshobora gukina wenda imikino 75% ngatsinda ibitego runaka, ngatanga amasisite runaka, nari nabigezeho. Rero nyine bo sinzi nyine cyabateye kuba bavuga kuriya, ariko njye na kimwe nishinja kandi nta n'icyo nicuza, ya kuko buri kintu cyose kiba kubera impamvu. Hanyuma Papito, ukoresha comparaison ya shampiyona y'u Rwanda n'iya Tanzania, kuko zose zikinnyemo cyane amakipe ari kuri top cyangwa se meza. Zino shampiyona usibye wenda kubijyanye na cadre financier, ku mafaranga ko tuzi ko muri Tanzania ari hejuru cyane, ikindi kintu wakora nka comparaison kuri zino shampiyona zombi ni iki? Icyo navuga, shampiyona ziratandukanye cyane, shampiyona ziratandukanye cyane, kuko abanyatanzania bakunda umupira wabo, barawushyigikira mu mpande zose zishoboka. Bashobora kuzamura umukinnyi rwose, ubona ko ntacyo nyine ubona natari afite cyangwa ubona nta mupira uhambaye afite, ariko kubera uburyo wenda bamusunika, kubera uburyo abona bamushyigikiye, nawe bikaba byamusunika akavuga uti ngomba gukora cyane kugira ngo abantu nkomeze mbashimishe. Ibyo byo wenda ni ibijyanye wenda no muri rusange, ariko urebye biratandukanye cyane, haba abanyamakuru b'umupira wa hariya, haba abafana, ubona nyine n'abantu bo usibye kumenya umupira cyangwa ibiki bindi, ariko baragira barashyigikira, n'utawuza aba yumva yashyigikira umukinnyi nyine, bikamushimisha kumubona yitwaye neza cyangwa kumubona gutya gusa. Ariko inaho abana kritike niziba ari zose, haba mu itangazamakuru, kuko sinatinya kubivuga ko itangazamakuru rigira uruhare runini cyane mu kuba umupira wacu udatera imbere, ya kuko bareba ibintu biri negative cyane kurusha ibiri positive, birirwa bashinja. Ariko hariya ikintu cya mbere bari mu kibuga bagahura n'umukinnyi ku kibuga, basi bakaganira bikarangira aho ngaho, ariko nta bindi bintu wenda bagiyemo. Niba mubona he, ntabwo ashobora kuza ngo abivuge mu gitondo mu itangazamakuru. Niba mubonye wenda mu bintu bibashaka kumwegera, wenda nka mukuru akamubwira uti wikwitwara bino kubera ko hano wenda ntabwo abibona neza, ariko abina mbona bari fiyeri yo kubivuga kuri radiyo kurusha uko wenda yamugira inama muri ako kanya. Rero ibintu ni ibintu byinshi cyane bitandukanye hagati y'u Rwanda na Tanzania, nako wenda bikosotse natwe twabigeraho, kuko nabonye muri no minsi wenda hari byinshi cyane bashaka kwigira kuri Tanzania, nkeka ko wenda ari ishyari ryiza ryo kuba wenda ari byinshi cyane Tanzania turusha bashaka kwigiraho. Nkabona wenda ko mu minsi imbere bizagenda neza.
nyuma dusa nk'abagana ku musozo wahisemo polisi abari usinyira. Ariko mbere y'uko ujya muri polisi andi makuru yari yavuzwe ukitandukana n'ikipe ya Yanga, hari havuzwe andi maofure za Zesco, nawe ubwo hari aho wabitangarije ndabyibuka, numva hari aho nabibonye. Izo ofure kuki nyine zitakunze cyangwa se kuki utagiye, byagenze gute? Nicyo cya mbere, nicyo kintu nakubwiye uti ikintu cya mbere nyiranga mu buzima bwanjye nanga kuregreta cyangwa kuvuga uti mbese kuki nakoze ibi. Amaofure yari ahari, hari n'uwo twaganiraga bakanyohereza amadraft y'amakonta bakanyoza uti reba ibyo utashimamo utwoherereze noneho tubikosore, asigaye nurangiza. Kubera ko nyine nagombaga kugenda gusaba ibyangombwa bya covid n'ibiki, nagomba kugenda nerekana iyo konta rero. Ariko hakazamo ikibazo cy'uko buriya muri Zambia atandukanye n'ibindi bihugu cyangwa na hano mu Rwanda, kuko hano mu Rwanda ushobora kuganira na ekipe direct akataguha amafaranga atanyuze hehe mu maboko ya runaka ngo uyu nguyu yafashe maya ukayabona uko yasinye, kuko hari aho biba bitandukanye cyane. Hari nk'igihe bavuga uti usinye ibihumbi 40 by'amadolari, mu byo ibihumbi 40 ndo uzabonamo 10 cyangwa 15, urumva ko ni ibintu bitaba bigize biri fair. Nawe nyine urareka ukavuga uti no ngenzi mu buzima bwanjye abantu bazumva ngo nasinye ibihumbi 40 narabonye 15 ejo n'ejo bundi bitagenda neza, wumve ngo ano mafaranga yagiye batazi n'uburyo byagenze. Rero narabirebye ndavuga uti ibi bintu birimo amanyanga, ibintu birimo amanyanga. Rero aho kugira ngo ngiye abantu bansuzugure cyangwa bangire iki, ni uko nakora nyine ibinyuze nkabona niba byaba bikeya kuri biri, ariko nkabona ibyo nizeye kandi ndo no mu gihugu cyanjye bizanyorohera cyane, kuko icyo umuntu nawe kijya niba ndo gusubira hanze cyangwa abona ekipe nziza hanze nzasubira nta kibazo, kuko na hanini hari kintu abantu benshi batumva ko njye mfite kampani runaka nasinye ya na ni agence nyine yaba agent ya iyo kampani nyine ikintu kinini ya propose, nuko nasinya nyine hano nkaba narindira ko nyine wende ibintu by'amaviza byagira byakoroha basi nyine nabona bigize, nyuma yaho nyine bakaba bagira banyoreza invitation na viza nkaba nagenda, wenda niba ari ukugerageza amahirwe, niba nzaba nabonye ekipe ngenda nabyo umuntu azamenya mu minsi iri imbere. Ariko intego zawe zikiri hanze n'ubundi cyane. Hanyuma papi tugana ku musozo, ritanga ubutumwa yaba ku bakunzi ba polisi bose nyine abakunzi bawe by'umwihariko n'abakunzi ba tipe nasiyonali kuko n'ubundi ko biri kose nkiga ko ushaka kugarukamo kandi uri wa papi wa kera, ubutumwa ni ubuhe? Ubutumwa naha abakunzi ba polisi ni uko nje kwitanga mfatanye na bagenzi banjye, kuko ntacyo nakora ndi njyenyine. Ako nyine dusenya umugozi umwe twese, hari ikintu kizima tuzageraho, bazaze badushyigikire, kuko n'ejo bundi wenda nabonye ama feedback meza, wenda bitewe n'abantu bamamagaraga cyangwa naho ngiye nasinyiye, nabonaga uburyo abayobozi wenda banyishimiye kuba wenda nje muri ekipe yabo. Na Vandame ngo numva uburyo muri radio yavugaga n'abafana bahamagaraga, nyine numva ni ikintu cyiza cyane kandi niteguye kubafasha gutanga ibyo nshoboye byose, kandi nizeye ko nabagenewe n'abagenzi banjye tuzabigeraho. Ariko nari ngiye ntakoje kuri ku mukinnyi mwakiranaga w'umunyarwanda Haruna Niyonzima mu kipe ya Yanga, tubwire gato mu masegonda make, Haruna ni muntu ki mu gihugu cya Tanzania cyane cyane nko mu kipe ya Yanga, ubwo mutubwire kuko wowe wabashe kubona abafana nyirame, ni muntu ki hano muri Tanzania? Ya Haruna Niyonzima ni sinzi ukuntu abivuga, ariko ni ikindi kintu nawe yabaye nk'umunyatanzania. Navuga ko hariya muri Tanzania bamuha agaciro akwiriye kurusha no mu Rwanda, kandi hano mu Rwanda niho iwabo. Ameze nyine nk'umunyatanzania, kuko ameze nk'umulegend hariya niho bamuha agaciro kurusha uko bakamuha hano. Hariya bamufata nk'umwami, kuko abantu bose twagendaga gukina, abayobozi uburyo bamufata, abayobozi wenda bakuru batari no mu by'imipira b'abayobozi basanzwe, nabonaga uburyo abanye nabo nkavuga uti kuki mu Rwanda batamufata wenda nk'uko hano bamufata. Nakurebye nibyo ndi nakubwiye ko nk'ejo ndari binumvishamo la kritika mige asezera, abanyamakuru amwe namwe bavuga uti ukurikiye ni Haruna ntago azarenze uno mwaka, numva rero we bamara mutega iminsi, kandi hari ibyo agishoboye. Niba abantu nka bari baturi hejuru mu mupira bakimubonamo ubushobozi hano, urumva ko
ari ikibazo si iki kibazo nicyo abamukritika aho numva ko haruna ari ni nurundi rwego ko nange araho nagenda gwenda no kuba ndu munyarwanda gusa wenda ari byo yubatse we na Kagere Medi na Migi ari byo wenda bamwe barakora ari byo bakoze nyine nange nkabigenderamo kwa ko ngiye nari nyiri muto rero urabona hari ya baguha agaciro gakomeye cyane nange umwaka amazemo ugiye wenda kuri Instagram yanjye wareba ukareba wenda nkifotoje no posti ndavuga ngo ko nasinye muri polisi wara muri commentaire wenda nka 500 cyangwa 300 280 cyangwa 290 byose niza bo muri Tanzania rero ukabona nago duha agaciro nyine wenda ibyo dufite cyangwa sinzi ukuntu abivuga turabipinga nka haruna n'umuntu wari ukwiriye respect irenze ariko uburyo mbona bamufatana mu Rwanda siko byagakwiriye rero nkabona ko ba muri make bakwiye kwikosora ariko hariya n'urundi rwego haruna bamuha respect irenze ari ya papi tugushimire kuno mwanya tugeni ya murakoze cyane nayo rero rwose singiye kwibeshya pe cyangwa Kuramuka kuramuka kubeshya abantu batajya baryarya ngo baryarye namaranga mutima nubwo ngo bumva reka da nta kantu kaza bitaza neza byaje teme mwana on plead c'est quoi yandi mbwo yashyiramo ariko yigita yampaye nka yandi bantu bayizi ndabatuye nubwo ntayishyize murabwira adashima yashyire mu nzi y'ibitabo kuko indirimbo ishobora guhindura umuntu imitekerereze rwose ko nyumva wowe n'abandi banyamakuru muyifana murahagije iyo ndirimbo se leta munyamukandagira kimwe murahagije wowe Kanyizo ba Taifa bande ubwo ikibazo abandi barabyemera wowe ariko ugenda wihisha inyuma mu bibyo kuko mutangaza ipfunwe no gufana pe cyangwa nta pfunwe no pe ni ikipe mbi none se kuki ariko nge bica pembe warabimbajije uberereka Ya ubwo rero tunasuhuza abantu bose badukurikiye bamafana bayo mu ekipe yose aba APR aba Rayon aba Kiyovu aba SD Kigali barahari se buriya ba aba police ubwo ni ba barabahasha ba SD Kigali ariko barahari rero mutaramubwiye twa Jean Claude yindi yitwa ndera wambara amaherena si umuzi kuko wewe ashaka kuba yifana ahubwo yo yirwa n'intuza n'imipambo no kwipamba ni tutinyiranye nubwo nawe basatari umudama ahubwo kabakaba ari umugabo amaherena abashaka nyine ntuza no kurimba nyine bisanzwe nk'uko wakambara ingofero cyangwa ukambara wenda nk'iki se ariko nukwirimbisha ahubwo ndi kutabyambara biterwa n'umuntu wa muntu biterwa n'umuntu icyo akunda hari uyiterekamo ukabona nyine akavuga ati nibwo mba numva mberewe kandi meze neza ahubwo ndi nari kongeraho nuko yahise ayivaho niho mutaramu w'umurundi aho bita makarista bari mu kazi ni igihugu ubu kuri APR ntiyavaho arayikunda n'umutima we wose makarista ari mu kazi byampaye nka rero mukuru uzarebe ko itazamuhaha akareka si ubwo mukuru yakora umuntu muri APR cyane cyane w'umufana kubera ko yagiyemo none kubera ibikombe abafana bahuze mu makipe atandukanye ariko mu kureba babona nta cyerekezo bahitamo kwigira muri gasogi urugero benshi cyane barimo baba injeniyeri babarewe n'abaperi baba ya ntabwo twize dukina ijwi ryabura babaye ndabibutse ariko sinzi nyine ukuntu ariko binaterwa mugani hari umuntu avuga ati wenda reka kuko neje ubundi neje nabonye na Tom Close na hano umuntu ari muri interview n'abavuga fani hari ko nyine yanze kugira Tom Close yavuze ko ngakunda nyine ngwe ko ngakunda gisonga niko yatangaje hari nayo yakumubwiye ko nyine ariko aho ngaho yatubiye umva iki yese atangaza kiri trejis kari umuntu wawe ukaba wari umuntu mu decevoir nyine ariko yavuze ko ngo apeli ngo kwera ko ngo mubyeyi we nimba ari ba papa we ngo yasirikana yes voilà ngo papa we ari umusirikana avuga ko nyine yaguye ku rugamba yego ubwo rero hakuna tabari umu APR oya ni nayo rwose ni ibintu byumvikana ni APR atayifa n'agafana yindi buri ko APR burya aba hari ukuntu ayibonamo yabaye nkuvuga gutyo ariko arongera avuga ati ibintu by'umupira wacu nyine nk'utiteranya nyine avuga ati iminsi y'imyenshi kuzafana na gasogi ati ntawamenye voilà yamaze kumenya mahitamo meza cyane wo bita Dr. Muyombo Thomas kugira ngo agere gutyo esperance zamutere birindwi yahitamo none se iyo yo ntabwo yazajya 12 ahubwo nayo yabitiye APR se maze APR yarya birindwi rizi ko atayiheruka yariye birindwi niyo yari ikaze oya
cyane yayiteye 7 se yari meze ite apere biraryana nepo kurusha apere meze neza ubuse yes nagiye tigeze mera neza cyane ariko byatirwana situation gute ngogiranya apere yasize dusoje ni ya mbere yayo yasize oya wenda ya mbere yayo uravuza ati ya mbere yayo ndavuga nkiriya iriya yashoje basa naho yaniza bigize ndakoreka cyane umusaruro ko bakinye baje bafite commitment urumva naho baracyari kuri discipline bashaka kugira aho bagera warabakinye bashya ariko umupira se ndetse wenda no umupira barawufite bakagira wenda no umutoza ushobora kugenda bafashe icyabafashije ni umutoza cyane umutoza icyo yakoze ntabwo ari wa mutoza uza ati kanaka yatsindaga Rayon Sport gusa tuzatumushyamo kuri iyi match oya performance mu myitozo performance mu kibuga iyo byaguhaga amahirwe yo kuwajya mu kibuga wakina imikino myinshi kuko yurebye nka sugira ukurikije ibitego yatsindaga wenda mu mavubi abenshi bumva ko no muri APR umwanya w'uhari kandi uhoraho ariko siko byagenze umutoza bati umutoza APR yakoze kuri sugira simbitinda nibyo ni muvuga nyine twagarukagaho tuvuga ngo umutoza ubundi ni ryo pondo rya APR yo mwaka washize ariko ibanza sezibanza abakinyi basa naho bari hejuru y'umutoza ntibumvaga amabwire cyangwa se amatema abwiriza y'umutoza nabo bwabo bumvaga ko ari aho bageze kuva ko ibintu byoroshye ya ubwo rero karagaciyemo twasize agafana mu makipe yombi uri umutoza uradisida kareba kandi mu nyungu kubutoza nk'abantu akaba harimo utakwemera ubizi nawe ariko uzi ikiza cyabiriya kuhande bona cyo nkumbira nyine urabona nk'aba nka buriya kubera ko nyine ababazwa na leta za equipe iyo afashe risque muhe byose byose umuhe n'uburenganzira bwose nawe umufaze restrict nayiguha ubwo nyine imyanzuro yafashe izaba yariri mukuri nyine hey ari naho rero ubwo abantu bose babi hera baba ko nyine kuri iri akeza sugira yes ubwo ni ibyo nuko bimeze uyu munsi se turagana na Papizo uwo bita Simon Patrick Papi umukinnyi w'ikipe ya polisi nabonye muri Tanzania wandika amaritike menshi kuri we bavuga bati umusore wakinaga ikipe ya Yanga yamaze kugera mu ikipe ya polisi mu ikipe y'igipolisi cy'u Rwanda yarasinye rero ubwo twaraganiye ejo atubwira icyatumye asinyira polisi kuki rero yahisemo kandi yari hari amakipe yari mu Rwanda amwifuzaga kuki yavuye muri Yanga byagenze biti ku izindi zamushakaga nta gafaranga zari zifite ndumva muhuje rwose hey kuki muri Zambia atagiye kurabo bamunda naho tinyera twaravuze tuti ira kipe y'ubururu n'umweru basigaye bayumva bakaberereka ese ko bakagira ubwoba kumubesha ko yamushakaga se uri umukinnyi bamuvuze mbere uri umukinnyi kera cyane tureke kuvuga wenda nk'ubu ngubu se ni nk'uwo mwanya uhemberwa wajyamo muri reyora ubu ngubu wawufata ukabura ishuwa nyine byaterwa na ntuza n'ibyo twaganiriye baramutse bampaye ibyo nshaka ntagiye rwose nkaga ese zegura ryari umutara inde wo muri resipo umutara se umuyobozi ntiyegura gukane masi imyaka ine yarangiye ko agomba kuyobora imyaka ine y'amanda ye ya papiro turaza kumuganiriza amasaha ine yes atubwire ko ibintu byifashe tuba twaganiriye kuri byinshi cyane ariko ubanza tusogongeze nyaboneka abantu badukurikiye hano baba bagiye mu mirimo adafite umwanya uhagije wo kuza gukurikirana radiyo ariko akaba nibura ajyana incamake z'ibiri muri siporo muri rusange haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi yes ariko mbere yo kujya muri izo ncamake n'ayo makuru tuza ko tuganiraho uwo bita Karera Emiride Darabasuza atari kujyayo namupingira ikintu kimwe arongora dadise dadise ni umunsi ibyo ntiwabimushinja Karera dada w'umuribero se iyo umuribero ibaze igihe umuzi dada muze kuva Kristel wakinamo tekereza Kristel wane rwose hari ryari hari muri za bibiri se wumva neza ubundi acyari umwana amatovu twayahera iruhande rwacu rero hari yase niba rero muzi je byaba ari ikibazo niyo utinyira amatovu ya rera ariko ziko ari byo cyane abakobwa benshi bahangayikishijwe n'ubuseribateri ubuseribateri ya kinyarwanda cyabyo reka ntacyo nzi kibaho we ingara makirambi oya ntose ubwo yaba ari iki ubugaragu ingaragu ariko nabonye dada bihangayikishije abakobwa benshi bari hanze aha bamwemera dada nabonye yari twagiye muri stade bavuga bati aryate asasirwa nande arakobwa yakubwiye
muhe nimero zawe bamufiteye ikibazo gikomeye kandi ngo bamwibonamo eh mubwire rero ko niyo mpamvu agire bwangu yagize resistance nyina katinda mu kibuga ya ndirimbo yo muri Fonorosa aririmbira wa musheriwe Fonorosa muri muri filime eh mo hamuze biracaho biracaho eh ubwo rero bagire vuba ariko rero dadumo bwiye tinyaboneka sinzi niba aramarira menshi yarize nabonye nyakubaho mbira ni nayo se nzi ko aramarira y'umugabo yatembye ajya mu mba wa no kibazo cy'umushahara wiyongera yararize menshi ya ubwo rero tunyire kuri ayo makuru ajya atandukanye turaza kuba tunagarukaho amwe muri ayo ngayo nuko ikipe ya Kiyovu Sport abakinnyi b'abarundi yasinyishije bamaze kujya mu Rwanda bahageze ku munsi w'ejo barimo ngandu Omar akaza umusore witwa Bigimana Bete ndetse ndi umusore witwa Isa Ngenzi bamaze kugera mu Rwanda rero ubwo bari mu kato bijyanye n'ubundi na gahunda za kwirinda COVID bari batize muri Tanzania kuko bavuye Burundi bari bipimishije COVID amasaha y'icyo bipimishijije ariko tubavuga ibintu rezilita zabo cyangombwa aza ku expira bataragera mu batarafata indege muri Tanzania aho banyuze niyo ngombwa ko bagumayo bakaba byasabye bura ko Kiyovu ibohereza andi mafaranga kugira ngo bongere bipimishe babone certificat iba binjiza nyine mu butaka bw'u Rwanda burabava ni Burundi bagusangenwe ntacyo bangijeho ku mabwiriza ya COVID Imana yakomeje no kubaza imbere kuko burya bavi Burundi bajya TZD bakoze impanuka sinzi nawe ari warabibonyeho y'imodoka ariko nta kibazo cya ngo tukivuga ku by'indege rero nuko na ndize medezi ndanda nawe ugomba kuza mu kipe ya Kiyovu nubwo poste ye ariko ni umutoza n'uwundi cyangwa se no kuba direct technique buri no ekipe nawe aragiye mu Rwanda kuri uno munsi ntagihindutse avuye muri Ethiopia mu kipe yari arimo ya Sengoki ubwo nacyo utaza kuba tunyira kugenda n'ubuyobozi n'undi hari biba bivuga ko Kiyovu ugenda urakina Kiyovu uzwa ku munsi w'ejo nabwo na manda y'abataramu yarangiye yarirangiye saa tanu yarangiye ejo rwose uwo bita François mvuye kure ntago akiri perezida w'ino ekipe ugende kuri manda n'ikivuga ndetse na Theodoros nka vice perezida ahubwo ibyabo byarangiye ubwo bagiye kuba bayoborwa n'andi sika yumva muri no minsi igihe ugiye kuba kontrole ubona ba kontrole n'uburyo mbona umuntu w'umutara muvuga ati abanyamuryango rero cyane cyane abayoboye ikipe mbese inararibonye zo muri Kiyovu umuntu azandikiraga nimugoroba kuri ya groupe zacu z'abayovu nyine tuguriraho ati ndabinginze mudufashe muri make ni nk'umufana umufana wa Kiyovu avuga ati niba manda irangiye birinde kugira ibindi bintu baza kwinjiramo bitaza gutuma babubahuka ubwo rero twaza no kugaruka kuri Kiyovu gatoya hanyuma tunyire ku yandi makuru kugenda avugwa ku ikipe ya IPR arimo aravuga amakuru y'umusore Jacques Tuyisenge ko ashobora kuba yamaze gusinya muri ino ekipe ibyo ntubimenyereye muri APR ntuzi ko habaho icyo bita secret de polichinelle icyo bita ibanga rikomeye cyane ariko ibanga rikomeye cyane ni ibanga riba rizwi ahubwo ikibaje ni uko nk'umuvugizi waba wenda atabivuga ariko nyine biterwa na condition ariko biba bizwi ko ariyo nyine ariko babitangariza nanga abanyamakuru bakagira ikintu yo kugenda mwica ku ruhande urumva ashobora kuba atari kimwe babamba atari Rwabugiri wafashwe yishe wenda amabwiriza ashobora kuba atari Kavuna urakoze wagiye aryo ni Kavuna wagiye wagiye afande Silvestre atashobora kuba ataragiye muri abamba atari washobora kugumaho oya yagiye muri Sudan mu bizi neza ngo birashoboka ko ari afande Kavuna uzafata umwanya kuvuga ati wenda Kavuna ni ugiye kumusimbura cyangwa gutya biba bitwaye cyangwa afande Ntazinda eh ariko we bakabivuga bati ni Ntazinda ugiye gufata uriya mwanya ni kanaka murumva ngo kagukunise Jacques kuza muri aperi si igisebo ahubwo ni ishema ariko nyine ibyo si ibintu bibiliya ibisobanura neza ngo nta ucana itara ngo ryubikeho ikibo cyangwa se Erega ni umukinnyi mwiza pere ko yamwifuza ntabwo ari ikibazo no kuba yasinyamo nta muntu n'umwe hano bamuhataniye ariko ikibazo kiba gihari nta kipe hano mu Rwanda ubu ngubu tuvugana zimukeneye zifite urwego rwo kuba zatanga bya peri igiye gutanga kandi ibyo aperi itanga nawe rero nta kompetisiyo ihuriyemo nabo ni umurengera nayo ngayo kuri Jacques ubwo rero tumva nta cyasha kirimo ahubwo ni ibintu byagombye gutangazwa abafana bakabyenjoyinga cyane niki yaba ari nugenda yakaba yaragiye kuko amwe n'amashampiyona atangiye urumva ariko ndo kumuhanga ninde umwe agiye gukoza ifi ku nkoko Yannick aguzwe mu kwa gatanu hari birinde bigize mu kwa karindwi abantu bakisigiriza bimaze bitwa ngo aracyaro wareyo ariko peri mujye muhitanukanya umuntu yarabivuze yarabisohoye ariko muri context muri media ne tukabivuga ariko peri ibitangariza igishakiye umva nyine nkubwiye ko twanabivuze imbere muri yego bakabikumwaka bikora gutyo mwagira gute ariko icyo nkubwiye nuko burya muri gutangaza inkuru muri media ni branding nuva burya kuba bakubwira ngo umuntu wa Real Madrid yasangiye president wa Real Madrid yasangiye na
Eden Hazard urumva ko ari inkuru yihishe cyane. Buriya si bibi kuri Real Madrid. Byabyo harukuno biri ni branding no kuzamura. Uko kuntije muri social media barabicuruza. Bikatuma na Eden Hazard azaje kwagira hariya. Amakuku yatangiye gusirikira kirikare. Nibimenyetso byayo bikaza kurangira asanze na jezi zaraguzwe. Bisuka n'abakinyi bahoga bagiye nko kugurwa. Diri kanapfa ariko ikipe yaramaze kumwugukamo. Bagiye bahari ugasanga nka jezi zarakozwe. Bora nka Cristiano bagiye kuhagera. N'amafaranga bamuguze yamaze kugaruka na Beckham byari byarangiye. Kubera iki kubera kudahisha ibintu ne brand cyane koko nkubo ngo none sereje niba tujya kubana tukabona afana ntabe ya celebra ari afana pere atangire gukora lineup avuga ati noneho turazimara bizabimeze bite afana pere barabimenyereye none ngewe ngaho komezo bihishe ko Jacques Tuyisenga atagiye muri apere Dukomeze rero ubwo tunye ku yandi makuru na Rayon Sports turaza kuyinyuraho ko nawe twuva mu kiganiro tutayivuzeho hari andi mabaru wabiri turaza kuba tunyuraho ku ikipe Rayon Sports ejo Mbusa Kombi biri yandikiye Rayon Sports ayibutse ko hari amafaranga imurimo ubwo biraza kuba bigaragara cyangwa se bigaragara kuri babandi nyine Rayon Sports yagiye yirukana bitari mu mategeko cyangwa se irimo umwenda Mbusa Kombi yongeyeho rero abandi baburana muri Rayon Sports nabo n'abakinnyi babiri harimo abana harimo witwa Hakizimana Adolphe n'umuzamu akazana Iradukunda Axel n'abakinnyi babiri bakinanye mu kipe Isonga Isonga rero miravuga ko ngo Rayon Sports ngo itabavugishije mbere yuko ngo baza mu kipe Rayon Sports akaba ari abakinnyi bamaze gushyira bose zimwe kuko seze shize bakinnyi muri Rayon Sports yego se no bwa mbere bigeze kuburana ariko Ferwafa bicaye yaba Isonga na Rayon babasaba ko Rayon ngo yazabaganiriza urebe mu ibaruwa reis bayisaba ari Ferwafa isaba reyo ko yazegera Isonga bakagenda ariko reyo hari byamaze kwishyura Rayon Sports ntigeze isubira mu Isonga niyo mpamvu nabo bayise bandeka babwira Ferwafa bati byo mwabwiye reyo ntacyo yigeze ibikoraho Yes umukino w'amagare nuko turudi Rwanda mu mwaka utaha igomba gutangira ku itariki ya 21 kugera ku 28 z'ukwezi kwa kabiri nta gihindutse nkuko tubikesha The New Times yabyanditse akaba ari turudi Rwanda rero nubundi isigaye iba mu ntangiriro z'umwaka y'umwaka utaha reka zaba kuri 21 kugera kuri 28 z'ukwezi kwa kabiri hanyuma tukiri umukino w'amagare tubwire ko hari umusore witwa Patrick Schering ni umusore rero wari atwaye umwanya wa gatatu muri turudi Rwanda iheruka nkuko rero isi isigaye biteganya cyangwa se isigaye bikora basigaye batanga amafaranga ya turu runaka ariko bamaze gushyira agaragara n'ibizami by'abakinnyi barafashe bakabamara cyane cyane ibintu bya doping bijyanye no kwiyongera imbaraga hari umusore rero wari watwaye umwanya wa gatatu kandi umva ko ari amafaranga menshi ku munsi w'ejo nibwo bashyize agaragara ibijyanye n'ibizamini bafashe basanga we yarakoresheje imiti yongera imbaraga bahita bamwaka uno mwanya wa gatatu yatwaye muri Rwanda iheruka birumvikana ko ubwo bahise banamuhana rero akahita hagarikwa uno musore byumvikane yuko nyuma yo gukoresha uno musuzi amafaranga yahombye nyine ndetse no guhagarikwa bihita bikurikiraho ubwo rero byumvikane yuko nta mafaranga abona agiye gutatangwa buri rihembo nubwo turi Rwanda yarangiye ku mabwiriza mashya ya UCI cyangwa se ni impuzamashyirahamwe y'umukino w'amagare amabwiriza mashya nuko amafaranga atangwa nyine bino bimaze kugihagaragara ubwo abatsinze turi Rwanda y'uno mwaka bagiye kubona amafaranga yabo nyuma yuko bino bizamini bigiye ahagaragara cyangwa se bigiye hanze hanyuma tujya hanze y'u Rwanda hari umusore ukinaga mu kipe ya Kigali witwa Karanda Frank uramwibuka wa musore wazanywe n'uwo bita super manager uno mugabo yese mu gihugu cya Uganda ariko ajyanye ngo intumbero yo kuba yagira gute uwo nyine yasubiyeyo uzi ko yatandukanye n'ikipe ya Kigali ariko amakuru ahari dukesha kawo.com nuko yavuze ko ashaka kugaruka muri Uganda Cranes ko ngo agiye gushaka forum uko byagenda kose ayigarukemo ni ugusetsa imikara ko numva manager wese bafite uburyo bahuje kuma ku munwa bakina umukino numva uwo ku munwa ari uhambaye ikipe y'igihugu ya Uganda n'abakinnyi ifite natunguwe rwose kuri attack and freeze ngashaka kugaruka rwose mu ikipe y'igihugu y'abagande kuko za 2014 yakinagamo hanyuma tukiri mu karere hari umusore wakinaga mu ikipe ya Simba ariko yaramwirukanye n'umusore w'umwataka witwa Shibuba Sharaf ni umunyasudani yanakinnyira amakipe nka za Al Hilal nyuma y'uko ari ikipe ya Simba batandukanye mwirukanye yamaze gusinya se zimwe mu ikipe yitwa Constantine yo mu gihugu cya Algeria umwaka umwe bano se bagira Madir kuko mu ikipe ya Simba n'umusore utanagaragaye cyane we yamaze kujya mu ikipe ya Constantine mu gihugu cya Algeria mu gihe cya sezo Shibuba Sharaf wa mu Sudan
hanyuma abonye ko Michael Rossier tuki muri Afrika ni umusore w'umunyagano nyiza mu kibe cyatandukanye n'amaza Chelsea yamaze kujya muri Denmark mu ikipe yitwa Nordjylland akazaba ari player coach ari muri umutoza n'umukino muri coaching staff yayo Michael Essier. Hanyuma tukiri muri Afrika nuko Kaizer Chiefs nyuma gutakaza igikombe ku munsi wa nyuma wari umutoza wabo basaba muhambiriza bagomba kumufungisha aho uziko ari kubura Mamelodi ku ya 13 ikabakanganya 13 baza kunganya bahita nabacaho none bamwirukanye bita NST basabaga bo kunganya kunganya umunsi wa nyuma birangira rero NST Midnop yirukanye ku munsi wese ikibazo kikomeye ariko bamuga nta n'ikintu ariko hanyuma tusoza amakuru mu Afrika nuko abwira ko rero uyu munsi hari inama ni ya committee executive ya CAF baraza kuba biga ku bijyanye n'amashungo ya CAF nyine ari imbere uziko tubijyanye na Champions League wabonye ko amakipe atangiye gutorera ko ngo bakimura ngo bijyanye n'imikino ya kimwe cya kabiri kirangiza kuri none se ntiwabonye yuko bamaze kwita bavuga ko amatariki bari barashyizeho imikino itazakinwa ni confederation nabwo bari bunicare zose nabwo bari bunicare nabonaga ejo bavuga ko hari proposal itarasohoka ariko ivuga ko mu kwa 11 mu mpera aribwo bashyiraho imikino ariko byakonga ukahita bayihorera kuko nabonye hari amakipe atabyemera nka za Maroc za Maroc yavuga iti ntago mugomba kwimurira imikino ati tugomba gukina mu matariki imwe mwaravuze nubwo muri kuvuga ngo muri Maroc ariko zabera imikino ngo corona ngo irimo kwiyongera niyo mpamvu na CAF rero iri buteraniye uyu munsi binyuze kuri video conference cyangwa se kwikoranabuhanga bakareba imyanzuro bafata ku bijyanye n'ino mikino kose CAF nayo ntabwo byayo ntabwo ibo ibina opera n'ibyabereye ahandi kuko ni burebe nk'uko burayi babisoje neza cyane uzungu ufite imitekerezo iri ni advance n'imigenzereze yihuse ubwo ibyabyo baba bakoze bakabyigiho CAF akavuga batwenda ukareba igihugu kitarimo covid nyinshi bakaba babahuza cyane bashobora no kubatuzanira hano akigali cyane kuko na misi na zamara kiyeta ubundi ntizirebwa n'abafana ntaba bicunga gusa bo bakakina gusa kuko na zamara kiyeta ati mwana bizana mu misiri aho kugira ngo ino mikino muyimure hanyuma turi tujiburaye rero turi makuru kugira ngo tujiburaye ariko nkwibutsa ko professional development services bafatanyije na Cambridge professional academy muri make bushobora kwiga muri Cambridge yo mu Bwongereza ariko biri hano mu Rwanda utataye akazi ukazarangiza kuko ibizamini amasomo byose bitegurirwa Cambridge kuko sogo ni Cambridge diplomas ziva Cambridge buri kimwe cyose ni Cambridge ugiye cy'umwaka umwe rwose ubaye umaze kubona impamya bushobozi qualification mpuzamahanga mugahabwa diploma muri Chartered Institute of Marketing na Chartered Institute of Digital Marketing ibijyanye na sales management ndetse na management institute ku buryo ushobora kuba nka manager ahantu cyangwa se umuyobozi ubwo rero nakubwira iki iyo diplome urumva ko ikenewe ahantu hose ukaba wabona ukaba wabakaganga kizigenza bakora kwa makuza urebe ko imyanya ibita yibaza be nobi ni imyanya ibiri mikeye muri etage ya gatandatu wanaba bahamagara ku bindi bisobanuro niba ufite nk'umwana cyangwa arushaka kubyiga arangije nka secondaire cyangwa urwego rwo rwo rwose hamagara 0872 7021 nabarangiriza kaminuza bakora hirya no hino mu bigo bitandukanye ku rwego ngo uzamure ku rwego birasaba ko ari diplome wazamutse cyangwa wimukira ahandi 0872 7021 nibutse n'abadukurikiye ko Airtel ifite ukuntu yabagabanyirije ku kigero cya 90% ku giciro cy'uwaguraga internet wibagiwe kugura ipaki urabyumvise ubundi waguze ipaki nta kibazo biragira ariko hari igihe bibagirwa icyo gihe rero bafata ku mafaranga yawe igero wibagiwe ko ukomeje gukoresha internet ariko wibagiye kugura ipaki Airtel ntabwo ihita ifata aya mafaranga ubwo igenda yakugaba ikugabanyiza 90% ikagenda gukura amafaranga 5 kuri megabyte yose ukoresheje anako nkwibutsa ko ukeneye ibikoresho original ni muri K&M Sports muraza ahantu hari ama jersey y'amakipe bazambara sezitahani ni muri K&M Sports wabonye za Adidas na za Puma na za Nike original ibintu byose ni original wabonye supplies iriya n'ujye uyibona n'umuntu umuhuye mu muhanda jya ubimwubaha umuntu ukeneye ikintu original ibyo twavuze kugira ngo wumvise ko n'ura mugabo waho yaravuze ati twebwe Musa mba ntabwo nakwitwa Musa byaba hano impamvu abantu babahagana ashaka ahazi umwe ku munsi ariko umuntu aturuke no mu ntara cyangwa se aturuke za Kicukiro azi ko agiye gushaka ikintu original atari buze kuza ngo tumubwire ngo umva ngo zarashize oya atwara ikintu we yizeye yanamurikira abandi cyane n'abashaka gukoresha amakomande uragenda ukabegera bakabigukorera ibyo wowe ushaka niba ari nk'ikintu wabonye kuri internet ukavuga ati nabonye supplice kuri internet gutya na gutya ahana aha naha ya marikini murengeza mu gihe cy'iminsi 3 cyangwa 2 cyangwa 4 ibengezeho
ahubwo ziko inyota za original zihagira zitazishira urayibonye cyane ziza zifite abantu rega bazishaka benshi ni original abantu babikeneye mu basketball basketball mu Rwanda benshi bambara inkweto baguze hari nibyo gusa hari nk'abantu usanga bakoresha amarushanwa akabura naho bagura ibikombe cyangwa simidari nyamara hari ibikombe imidari cyangwa original cyangwa se gukora nk'inkweto naryo kubera nyine original nje nabonye umugozi ahubwo umugozi wo gusimba kugezweho si wa ndokwirugira yashwi hari umugozi ufite udupine ugenda ukurura ukurura kubaka umubiri ukurikije niba hateganye notero kapi mu mujyi wa Kigali rwagati ariko umuntu ukeneye gikoresha original cya siporo nabahamagare 0782 83 87 80 uru tujyanye burayi mu makuru nari nkujyanye burayi mbabwira ko amatransfer akomeje ku makipe agiyatandukanye nko mu Bwongereza hari ikipe yitwa Fulham izamusi uyu mwaka yamaze gusinyisha umuzamu w'umufaransa yitwa Alfonso Areola akaba ari umugabo wakinaga mu kipe ya Paris Saint-Germain ariko yatijijwe mu kipe ya Madrid niwe yari muri sezon ishize Real Madrid timutirura imusubiza kwa Paris Saint-Germain none yamaze gusinya mu kipe ya Fulham umwaka umwe w'intizanyo nawe ubu ntizanyo rwose rero Arsenal yamutikura iramutera irya yejo kubito kabisa niwe tuzaheraho dufungura yesa nyuma wabonye ko wabita Pulisic yamaze guhabwa nimero 10 mu kipe ya Chelsea nimero muri Chelsea ko zari intambara uziko Fikayo Tomori ura mudefanseri wayo ikigiye kumujyana nuko buriya kimwe nuko nimero 29 yambaraga Kai Havertz yarayiririye kandi agomba kuyibona kuri Garas nawe Garas uziko byabaye bamugira ati Baraka arafata 13 ati nk'abakinnyi bashya nabonye ziyeci bamuhaye nimero 22 ubwo nyine yahise Pulisic ayikuramo kuko nawe yambaraga musize ishize 26 ya William se bayihaye nde abayihaye 26 kandi nkurebera ariko William ubwo yarasigaye ku 10 Havertz bamuhaye 29 bamwataka ahubwo undi yari fite Fikayo Tomori wabonye ko ari byo byanamubaje cyane agiye kujya muri Everton agiye kwigeza muri Everton ubwo rero turaza kuba tugera kuri izina nimero zose muri rusange kuko neza zagaragara uwo ziyecu navuga we na Ben Chilwell Chelsea ntabwo izabatangirana muri shampiyona kubera imvune yesa nyuma dukomeje nuko Ozil yatunguye abantu yagaragaje ngo dream team cyangwa se abakinnyi be 11 ngo yabona ngo bajye babanzamo muri kariyeri ngo abe yabonye bakomeye ariko yatunguranye nta mukinnyi n'umwe wa Barca cyangwa se wakinnye Barca mu yatritsimo wabonye nepo cyane abenshi n'abakina muri Real Madrid n'abareyara ahubwo n'abadage n'abareyara reka mbonye nihuta ni Casillas ni umuzamu akaza Philipp Lahm ni umudage akaza Ramos Sergio ni umusore w'umunya Espagne ukina muri defense centrale akaba na kapiteni wa equipe nationale akaza Jean Boateng ni umudage hariho Marcelo w'umunya Brazil kuri gatatu ubwo ni ibumoso nyine akaza Xabi Alonso gutwaye muri Median akaza Cazorla yanonguye ahubwo uyu nguyu akaza Di Maria akaza Kaka nya Brazil akaza Ronaldo ubwo ni Cristiano ndetse na Benzema 11 ngo abo ngabo ni bo yabonye Benzema ntabwo arabakinye Benzema ni umutwe ako yabashyira mu bakinye yabonye Benzema ngo ni nawe yagiye yikinanira Benzema namushyiramo reka nta nimero 9 akeneye point uri mu titere ariko gasaba bakinyoza batandukanye nyara bo bakinanye ni ikipe ye yatora ngo ni inzozi ze ubu Benzema yaza imbere ya Lewandowski nabandi mu nzozi ze context zitandukanye ntabwo ari rimwe cyangwa kabiri Lewandowski atahuye na Benzema wigezeho na Benzema nibura yanabaye top scorer nko muri Champions League kandi tujye ku kantu gatoya top scorer ubu ni urugero muri Champions League ariko nyuma ya Messi na Ronaldo oya wivuga ko ndagwaye nibura nka sezi imwe uretse gatoya muri Rio Benzema abaye top scorer inshuro imyaka oya ibyo byari ni Rio oroha twe turareba oroha si ikipe y'isi se none kipe inzozi none reka mwereke uretse mwereke ubwo rero urafata urebe n'imishi Lewandowski n'uri umwataka wabici bigacu Benzema akarya Ronaldo dagendeye Real Madrid no watsinze bitego Messi arimoho none sa kumaritse nyine ubwo ni ikipe no ziri wenda n'abakinyi bakinanye wowe mureke nyine wenda kugira bakinanye nako bani ikipe inzozi ze we yabazi cyangwa atekereza ngaho unarebye unarebye we yagiye yibanda kuri babandi yakinanye nabo ya muri ikipe nationale ndetse akazora nka Kazora nabo bakinanye ari nkize ngo ni ikipe y'irusange hanyuma Jadon Sancho ikipe ya Manchester United ntabwo iravayo iravuga iti turacyaga gushaka gusinyisha n'umusore w'umwongereza ku myaka ye 20 akaba ari umusore kugeza ubu ngubu ikipe ya Dortmund yifuzamo akavagari ari mu basore banahenze ku isi kugeza ubu ngubu miliyoni 108 z'amapound urumva ko ari menshi cyane zajya kuri miliyoni 115 z'amayero
Hanyuma tugiye kuri Tour de France tunyizeho gatoya no kubabwira ko ku munsi wejo umunya Australia niwe watwaye etape akaba yitwa Caleb Ewan akaba rero yatwaye etape ku masaha 4 n'iminota 1 rimwe hanyuma Sam Bennett aba kabiri kugeza kuri etape ya 11 navuga ko niho ibijyanye no gutambika byarangiriye uyu munsi watangira imisozi ya indi ikomeye cyane kubera yuko Vini bajyo bita Sarani Korez Primoz Roglic ari cyari ku mwanya wa mbere kubijyana na Chris Majerar afisha amasegonda 21 21 Egan Bernal kuva ko yakomeje kuyaragira ariko icyatunguranye jo numuntu bita Peter Sagani wakubitse kubijyana na sprint ariko yanakoze ikosa yasunitse umuntu bagiye kugera kuri finish line bahise bamwaka amasegonda cyangwa se bamuhana bahita bamuhanya wa nyuma kwa sprint yenye ubu kuri Chris Majerar muze kundira ko ateye ku mwanya wa 45 bamutumbagije cyane kubera ko yakoze iryo kosa nyine ku munsi wejo ubwo rero uyu munsi baza ko bajya muri iyo misozi nepo yavugaga mu kanya gatoya bava aho bita ngo Chauvigny bajya aho bita Sarani ibirometero 218 imisozi ikomeye cyane iyi Tour de France hanyuma muri NBA gabanye ku ikipe ya Boston Celtics byayinaniye kwita igera ku mukino wa nyuma ubu ni 3 kuri 3 finali zaba ari umuriro nyuma yaho utuntu turabatazitinze bakinira ku kibuga kimwe cyane World kibi kiki ira izene World ari muje rero ni difference ya 3 points gusa ni Orlando hari cyubatse kiraje kiri Orlando izene World yubatse muri Orlando nibyo Disney World rero ubwo izakira finali mu gice kiburasirazuba ikipe yagezeyo ya Miami itegereje bizahura hagati ya Boston Celtics na Toronto nyuma yaho Toronto itsinze 125 ku 122 ya Boston difference ya 3 points gusa ariko Disney World uzikuntu yubatse yo Disney World Resort iteye neza ubwoba ubita muri Florida uzi kugira ngo ugereyo umuhanda ni munini cyane nako ifite space nini cyane ubwo rero nibyo mu gihe kurundi ruhande wabonye ko ikipe ya Clippers komeje kwerekana ko yo rwose kuba itegereje iyo bizahora finali wabyemeza kuko yatsinze Denver ubu ni 3 kuri 1 kuri 1 hasigaye match 96 kuri 85 Kawhi Leonard ubona ko ubwo yafashije Toronto umwaka ushize gutwara NBA arashaka kubifasha na Clippers ya saa 7 Lakers na Houston Rocket match z'ijoro akoze kumuntu saa 7 z'ijoro ubwo turaza no kureba champion igiye gutangira bidukunde tubonye umwanya twaza kwibaza se amakipe tubona bitabaye umunsi byazaba kwa gatandatu cyangwa nejo tureba uko amakipe dukurikije uko yibatse n'uburyo tubona yazarangiza muri saison uko dukunde kubikora hano kandi yarabyarabaye ubushize cyane ubwo rero hamwe n'abafatanyabikorwa ubwo byose tuvuga shampiyona y'Abongereza wabonye ko Canary Prince twibutsa ko yahageze abastari ba Aubameyang abastari ba Harry Kane bose bameze neza Canary Prince udafite abonnement yaboneka uzavumba Premier League gute ko bitashoboka mu gihe cya Covid ugasaba ngo ugura abonnement yishoboka iyo ariyo yose wagura zamuka na siporo wagura ubuki na bone mazitwa buryo hari nindi twa ikaza n'ibanza y'ibombe 5 usanga aho shampiyona nk'iy'abataliyani yose biriho n'indi mipira igiri n'umupira wa shampiyona w'Abongereza umwe usanga aho muri weekend buryo Canary Prince muri abagabo tukomeza kurwanya covid 19 ku muntu ukeneye kandagira ukarabijyanye n'igihe ivuguruye imeze neza cyane no kujya muri ecomem kugisozi hara mu nyubako ya Darwa niho bazitanga kandagira ukarabe zijyanye n'igihe pe buriya n'abagira bwa bwiherero bwimukanwa ndetse na dushe yimukanwa kuko iyo wayishyira nko mu cyumba cyawe cyangwa se mu nyubako itari yasanganywemo byabugenewe rwose n'abamvu yo gusohoka hanze ecomemo rero niba ushaka iyo kandagira ukarabe cyangwa ibyo byose bahamagare banabikugezeho 0 7 8 2 7 2 3 2 18 Yes, na abantu babagabo cyane. Ubwo rero twajya mu kanya gato mu byaranze siporo ku munsi nk'uyu. Yes, reka dufate akaruhuko gato yatuze mu kanya gato yatujya ku byaranze siporo ku munsi nk'uyu nguyu. Itariki ya 10 z'ukwezi kwa 9 hari abavutse bagiye batandukanyereje barimo rwose barimo n'abadukurikira benshi babakunzi bacu. Arabonse cyewe nzi nk'umu damu mwiza witwa Amina Abahizi. Yujuje 30 ubwo umumene hamazi yavutse ku ya 10 nzeri Tayoni ba witonze Keza Sandrine ba Gajukiz ba Kayez Angelique ba Tuisenge Jerome Sami ntabwo yagize anniversaire nayifite rwose Imana ishimwe gusa araza kuba Dwayne aramuba n'inawe Dwayne pe Sami Imana ishimwe kuri Kigali Today rwose ishimwe Rosine na Tuishimire Jean Pierre na Monsano hari batanu witwa Barutayisire François Xavier na Franco Cabano Remera Gaitani witwa Rugamba Emmanuel Shimie Dion Nikuze Valentine Akingabire Julienne
nanda isaba Moses witwa ntibwirwa Ivi Karenda Theoneste habe inshuti Jean Claude ndomwita rwangano Jean Claude akaza zibonera Gadi na Kizimana Amadi doyene ndamubonye yitwa Karakire kivuye Anita okay kuramuza ariko yigeze kuba no muri Fan Club ya Namavubi mu mama mwiza ukuntu sofa na Epera nyine ehe no amuzi kivuye Anita rero ubwo afande nyine maze kumumenaho amazi cyangwa se amutanga yamumene ya ngo rero Sami Sami wifite kuri uyu munsi rero ubwo madamu we Anaïse aze kumwitaho rwose cyane ngo nawe ejo bundi ntitwavuga ngo buryo ari yayigezera arubwo ari cyera arabandi ara undi umwe wende ubwo twavuga ni DJ Drizzy afite anniversaire y'umunsi DJ Nyafingahe sha urawe nta kimwe ugimbira Drizzy mbona kiri mutoya ko muzi mu minsi imyaka yashize yiga kuri koze musambira yize kuri koze eh yari DJ naho rwose mu DJ uri kuzamuka neza DJ Drizzy kose mataramu waze kugushaka bakumenewe namazi uwo mutaramu washo turagukunda pe ubwo nawe ugisa gukuru nziza twakumva nibindi byanze natake mu mateka birimo byinshi cyane tukumiza tujyumva ariko dushimira abafatanye bikorwa bacu bari Mishari Company Limited bakuha computer ku 2020 kuzamura bitewe n'ubushobozi bwawe ugenda bagore computer ubeho nawe muri monde digital hano ku nkuru nziza kuri umuryango ubanza ruguru aho bategera bisi abantu babatarama cyane dushimira super yingira yoboye ku bikoresho by'isuku birimo papier hygienique muri kizingo cyo kiba ari metero 20 nuko kiba kizingo kubera ko izari double ubwo zaba ari metero 40 cyane iri bari double buri rupapuro rwa super bari double ya nta gutinda rero nta gutinda mu makoni reka tuhite dutangira n'amakuru mu kanya gato mbere ko tujya mu isaha bari mutubwira uburyo wo bita Zaki yaguhaye ubutumwa yarayampaye gasopo kwegwa gasopo ariko ati oya mbere yuko tutazapfa gasopo ariko gasopo ni bindi bindi ariko yakayima eto amakuru dufite nuko atitabye ntabwo yitabye ribwo kuko yararwaye mu rugagara rw'abavoka bakurikirana hagiye umwe ngo yararwaye nuko numva kavuga muri karako yo yararyamye numva se numvaga kavuga ari kuryamye ku buriri cyangwa afite umuvugizi numvaga afite umuvugizi ahubwo narwo yavugaga ko yatumaga avuga ati ngirira Dejis nibi akabanya amagambo cyane akora mwana wa muri ejo ukuntu byari bimeze oya ikintu cyanunge muri audio ari mu ntago byoroshye akaga akoresha ama audio uriya mwana we nyine arantu yamubeshye uriya audio ijya kurangira wenda nepo nawe dushyiriyemo twumva ukuntu nepo ntago se yamwumvise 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 twumvishe Zaki Zaki ari mu ama audio yakomeje kugenda aca ibintu nubwo tubwiye ko ejo atitabye ribu ubwo wenda baza kongera kumuhamagaza cyangwa se nawe metere bagiye afite abanyamategeko benshi cyane ariko niba yararwaye ubwo afite ibyangombwa impapuro zo kwa muganga kandi zemewe turi hafi ya magerage reka tumwumve rero ibyo yakubwiye umuramira ubutumwa ndajisi banga kugusuhuza n'umwana wa Zaki nitwa Samuel Tofis Ibrahim papa ararwaye wabyutse ngo umusenyo ngo nta telefone agira ngo ngo aratira rero kubera abantu bamukurikirana cyane by'iperereza kubera ngo abantu bamukurikirana cyane ku by'iperereza baciye muri MTN rero tugisebya papa ngo bisebya papa sinaho kuvuga ngo ntabwo ngo yigeze akorana ku mitere siporo yafashe ku mitere restora ye fantastique ngaho kuvuga ngo nango yakoranye na siporo yarafashije na siporo afatanya na fantastique ngo ti kandi ngo kandi byo kumusenya ngo ibyo kumusenya ngo ibyo kumusenya ngo bire ugabanye amagambo senago ari wagonze umushyira gikomereje kariya kajambo ka nyuma n'umwana avuze uzi ko Zaki atakavuze ko ugabanya amagambo wizute sikutari uwari oya ngenzi sinayimvise audio nyine umwana bamubwiye ibintu byinshi cyane ashyira muri logike abari hirya ashobora kuvuga cyane Zaki yaragiye ahubwo umwana ahita yikome yamucanga oya umbwiye ibintu byinshi ati metre we atararwaye unahita yikubita aho tunatuye sigabanya amagambo ikintu mbonye ikintu mbonye ikintu mbonye ikintu mbonye ikintu mbonye ikintu mbonye ikintu mbonye
Songa nubwo itari hari ko iracyafite ipapuro yemera kubaho ikeneye indezo izondi zirahabwa nde kandi ubwo ni byinshi kwibaza niba koko ni nacyo kintu gikeneye ubundi kuko ngo bahuye na Ferwafa mu minsi yashize murabyibuka ko ni Songa ni Ferwafa isonga kuko nzi ko isonga sabye Ferwafa ministeri na Ferwafa ari bo banyirayo ministeri nundi bije akoresha gari sari miliyoni 120 yagenda rwagana ministeri samutara mu musaza we muramire Hari ibera mu bucuruzi bwe. Eh. Ariko urumva nyine ni rabaru wabonye ko ari isonga nyine. Yandikira Ferwafa isaba ko muzata. Umuntu wasinyeho hasi. Ngureba amazina ye. Eh ni muramiragere gwari nyine yo mabwire kubajije. Ese. Muramiragere gwari niwe wasinye niyo mabwire kubajije. None se umukinyingo byagenze gute? Nyine ni babiri. Ubwo ngo bayandikire basaba ko Rayon Sports itahabwa ibyangombwa by'abantu bakinyi babiri. Kuko ntago bavuganye na nisonga nyine mbere yuko ngo babatware urumva nyine barimo gusaba ntindezo bari gusaba n'ubundi ntindezo itubyumva ibisonga ikiriho bayatange kuko na Ferwafa kame muri Rayon Sports nayizi kunze umukinnyi abafite aho yavuye ngo ari ikimanuka kuko na Ferwafa babwira ngo bajye kuganira reyizaganira izi songa abantu baturukaga mu ijuru yongeye bakaza nko mu bica imvura yaguye bakaba ku isi ko nibo bitaga ibimanuka byarabaye se simontage zajya mu mvura gake uhubwo atazajya umuntu manuka kagu manukira mu mvune kugwaho ubwo urumva abo bakinyi bafite aho baturutse bararezo babigishijwe umupira gusabe ndahagatanga twarimo twibaza isonga imaze ndumva ahita akiriho riyariro racyahari se oya ntaryo ntaryo ryavuye ubwo ngiye ngo zarivugurura rizagaruka mu bindi buryo ubuyobozi rikaza ryitwa isonga cyangwa se zari isonga ariko itari muri Kigali gusa ngo ari cyane mu ntara ahantu hose ifite amashami y'aba Academy Nationale kuko urumva bavuga nka Claire Fontaine harya niko twabyita Claire Fontaine bari imwe nuko bagenda bahuza abana batutse mu Academy bajya Claire Fontaine mu France ariko nabonye hari naho bakora imyitozo n'ikipe zijyayo cyo kuvuga hahurira abantu ba batanye n'abatoya biba byagenze gute mu batoya no kuvuga ngo nama ushiko za Marseille za Lyon n'aho ndi makipe amatoya bo baba bafite za bafite makati bagenda batoranya abana bakora mu zabo izo ziwore izo zirema ano ma equipe ya Moed 17 aho biratandukanye kuko isonga yo urumviza aba iri mu ntara zose ariko ni Kigali ngo zaba hari nyine abari selecte babandi bari ariko urumva yo ntabwo izabera yo nta cyitaro bagira ubu none se kuki itaba noneho ubwisonga muri uko kwivuga ko n'undi batarabirangiza batarabigira finale kuki abahuza baba elite bavuye muri za barabagize ijabo niko navuga muri two tudemi twose umukinnyi uhanyanyaza akaba wenyewe nyine ibintashyikirwa abandi bagaragara ko hari intangara abwabizi terera wende ikibazo bakagira na pati urebye nk'ijabo batubwira ko ngo amakademi agera kuri 400 ariko akwibaza yose arakora akora abakinnyi twari ko amakipe yabo ari cyo ni nacyo gitungura abantu abiyandikisha usanga bagera muri 400 ariko ikibazo twari cyumvise nabwo cyaba kijabo cyangwa iki Michel wa mutumirwa twagize aratubwiye ntabwo ari ikibazo cy'amarushanwa gapira hagati y'imyaka 12 na 18 kandi bikagaragara cyane harimo icyo uho ahanini kigaragara ko nta marushanwa hari no kuvuga ngo umukinnyi agaragara ageze imyaka 18 ubwo rero iyo baruwa ubwo rero tubareba kuko ubwo ntago turi witindeho kuko hanini ariko ikindi kwibaruwa nge nkaita nibaza ubundi ku mategeko ya Academy buri umukinnyi ugiye aho agiye hose hari ikintu aho yarerewe bagombye kubyibutsa ariko se nkaita mvuga nti
isonga nabo bakinyi bari bugusa ba Rayon Sport bifuza mindezo cyangwa se nabandi wenda bahari ariko bakabanje ku kipe Rayon Sport urumva nabagiye ahandi ino ekipe ibeho hari imbaraga hari ngufu zageze zishirwamo aha rero nkeka ko byanze kunze ntabwo ari ababiri gusa baciyemo hari nabandi bakinyira mu makipe atandukanye urumva bariyo koko n'isonga bisa nkaho ire yabaga kuri Ferwafa isa nk'isenyutse cyangwa igiye hari nabagiye bamwe na nababonye muri academy ikipe ya Pere bamwe hari nabandi bagiye bashakira ama ekipe ahandi uzaje ubona ikipe ngo bamaka uwo muri gasogi ntari muri gasogi hari rwaserera wari wumva se yarabayeho cyasabwa no gutanga indezo we indezo ni cyane aho icyo navugaga isonga yo yazabaho gute kandi haraje academy ya Paris Saint-Germain mu nshingano twumva isonga yazagira ntibyahita bigongana n'iyo bigongana nawe wabyibaza niyo mpamvu rero isonga mbona ishobora kutazazaho akaza akakuri academy irahari nigiye kuzema gushaka abakozi buri kintu cyose urumva bigeze ya Paris Saint-Germain oya kugeza ubu nta update ariko urumva niyo navuga ngo izabikora ibyo twakagombye nubwirihuye ariko bose bagahurira niho bazaje bahurira gusa ariko ikintu cyo nkeka ko gishaka kutazashira vuba kubijyana n'abakinyi babana usanga ama academy aho ragenda aburana kizashira kuko babamaze kureka ejo bundi SG yabigarutseho hari systeme barimo bakora nyinshi cyane bishobora kuzaza noneho ari simusiga kuko no ma ekipe izabyikora muri systeme cyane nako kanya systeme bazazana izageze iyo niba ari umwe rero isonga ivuga ku Telesport muzane nibo mukinyi bamwambike umuntu bazamwambike oya nibazabaha ibyangombwa nyine bya Rayon Sport atamaze bata kimwe ikibazo kiye gatya no ma ekipe yo hanyuma indi bwo ni ambusa kombi bishi nawe gutse kuri sport mufite agafaranga rwose miliyoni 1.2 nyine yibukije muri federasiyo kuko urumva ko no se gutikira ngo urumva cyo cyagezeyo kera baba bari kwibutsa aye kindi kandi biriwe ngira ngo yanavuye muri Rayon Sport se sasa iki acenge pe eh ni kwa kundi nyine birimo kugenda biza ari byinshi muri no minsi ariko se biri ntavuye muri Rayon Sport ntashize igera mbusa ko kwibutsa nyine aha nije kuko cyane nyine ngo bwa kiti nabareyo bose contre umuntu aho umuntu agahita yibaza kuko akenshi bibutsa akanama nkemuramaka ka Ferwafa ese aka kanama yo sezirangiye ko ibikorwa kaba kakoze babingana gute kuko nakanama kadahoraho buri muntu wese abayifite inshingano ze ku ruhande kaza gutera na rimwe na rimwe aha rero yibona abakinyi nkabanga bambosa kombi ukabona cyeri itimana bari mu bibutsa abatoze babatoze none ugasanga akenshi nabe ne gihugu ariko iyo haje ari nk'umunyamahanga tuvuge nk'umwera rimwe na rimwe nta nubwo binatinda usanga aho binateza igihombo gikome cyangwa se binateza ikibazo ku makipe hano mu Rwanda none se amakipe ntiyemerewe kubaho yambura yego ko gusa kombi biri si 2012 si 2012 2015 ahubwo kuko bamwumva n'iminyoma n'inyuma ya Tseri inyuma ya Tseri nyine sina no ngo arakibutse isha amafaranga ni miliyoni 1.2 ashaka we ntabwo na menshi ubwo nuko yagaragara ko ari ibirego komite yabanje yajyanye zabanje cyangwa se zabanje ari ibirego byinshi batakemuye ibirego ko ari umuba ni byinshi n'ibindi bizagenda ubwo binaze rega none se ko nabanye ari amaseri mugore sport ni ibyo nyine kigira kuri gasogi mbere ko twumba papi mukanye gasogi ngo bimeze bite abo biturubambye urubambye ngo icyo twamenyesha nuko gasogi yabaye ikipe yamaze kugaragaza imyenda bazambara muri circonstance izo arizo zose ariko imyenda niba ari bayite ndumva narize ko ari design yayo design irahari ni imyenda abantu n'umufatanye ikorwa babo wa Macron ni uje kongera Macron arahari size 10 kukuba 4 cm ni imyenda ikoze mu rwego rwa ultra high technology yemo technology nyine bijyanye na n'ikora ry'imyenda iri litra Macron orange 13 ni mark ni jazz no mwaka hakaba ya black hakaba Macron gray 19 akaza Macron gray 23 akaza na white ungira ngo wabibonye iyo rero urabona ko n'ikirango cya gasogi gihari umuntu uri kudegaja burasuri kudegaja cyangwa ari gutera penalty arimo uriya muntu uri kira kirango cya gasogi ubona ari umuntu udegaje uri muri baro adegaja ariko se ari kudegaja ari gutera penalty arimo gutera ahubwo free kicking ni ku frasi ariko byose byashoboka ni ku frasi ubwo umupira ko bihagati na penalty yatera atya anadegaje mayazam na penalty ko yatera atya na corner ya itera ni umuntu wa mudesigninze ku buryo biza hagati umuntu we ari gutera umupira ase yabura muri ibi bigaragara cyane ko ari umupira w'umuterekano icyo wenda twahurizaho hari inyuma se ako se aramutse arimo agenda ntiyabutera ishotira
agacyahise arimo agenda na real ubundi kintu cyabura muri ibyo byose ni nk'umuzamu ni udafite role muri uno muntu nyine n'utabona muri inax yariko abandi bose bakora kintu cyo rero izayifite abafatanye ikorwa batandukanye harimo ubwo ni wa mbere twa tumuvuze ni Macron indi ni Hypno Energy Drink yitwamamaza ingi ba mu ikomoka muri Turkiya niyo ya mbere ubu mu rwego rw'isa muri Afrika amaze gufata Hypno Energy Drink izaba iriho kuri size ya 25 kuri 16 n'igice kimwe santimetero bafite ukuntu babipanze neza cyane akaza ndetse na iyo bita imperio ubwiza biri inyuma ku kaboko hazaba hariho hamwe uze kundebera neza ku kaboko cyo nuko nabonye hari Radio 1 umwe mafatanye ukorwa cyane ahandi akaba hariho TV 1 hakaza noneho imbere yo bita Imperio Blue Whiskey ni whiskey yitwa reka nko mu Kinyarwanda tuyita Imperial Imperio Blue uko rero abo nabafatanya bikorwa bagasuka no kuvuga ngo aha imbere niho abantu bazajya babona Imperio Blue iriya Imperial yo whiskey nzabiri hejuru mugana bavuga ngo tureka twite nko mu gatuza ariko higiye hasi ho uba mu gatuza munsi yaho ariho TV 1 naho Red 1 izabiri ku kaboko inyuma ku mugongo hazaba hari Hypno Energy Drink marike yo ubwo ni Macron ubwo nabafatanye ikorwa batanu rero ku mwenda w'ikipe ya Gasogi United sezigiye kuza umva ari ibyo nibyo kuri Gasogi twatuvuze iyo amaze kubishyira ku murongo hakirikare rwose umva ari ibyo kubijyanye n'abafatanya bikorwa b'ikipe ya Gasogi United. Nibyo ngibyo nibyo twa tuvuze rero ubwo dukomeze n'andi makuru. Cyetso ndagize undi uyongeramo wenda nyuma ariko bo ngabane bifuzwe. Urumva baba bahari. Nabo ntabwo ari babi cyangwa se ni byiza twaravuze tuti ne equipe bigaragara ko bigenanya na football iri moderne bari muri uwo murongo ni ikintu cyiza kuri equipe igiye kumara umwaka wa kabiri igiye kuwutangira ubona ko ari intambwe nziza bateye. Hanyuma ubwo tumbere ko twumva se umuntu Patrick Papi umuntu wamaye ubutumwa ni Matthew hari igikondo avuga ati Axel wa mwana Rayon Sport uri muri Rayon Sport uri mu muhanzi ariko avuga gutyo ngo ni umwana avuye muri Top Kids yani igikondo ngo nubundi rubanza rwacyaje nayo yaranareze ariko tubibutse yuko nange nibajije hagati yabo bombi ariko rubanza rwarangiye nyine ntabwo rwarangiye ntabwo yuko ko ba Sadat ubwo na Rayon Sport nyine batsinze no kibayise bayitsinze ko bavuze yuko nyine atari umunyamuryango kagaho cyagera atari umunyamuryango waferwa nibyo rwose ngo rekire ngo kino Top Kids Academy ntago bacyakire kuri ko atari umunyamuryango nyine wa federation cyane ko nibazaga ni kihe kirego cyaje nubundi gukora abo bana bombi ya ubwo mu kanya gato sandi makuru ajya atandukanye mu Rwanda ubutumwa niba ntacyo bugenda butwunganiraho tuhite dukomeza Bita Suarez n'umusifuzi ariko nibaje kumwifuriza anniversaire kandi yaregise rero nabimbwiye sifuzi muri deuxième division ushyira mutoya aba twereka ko habaye rwose ngo amakuru ari kuyakurikirana neza nase nta yandi makuru mufite nko muri AS Kigali AS Kigali biri kuvugwamo wenda turacyakurikiranya nuko twanagarutse mu minsi yashize ko harimo bwo ariko gusohoka nyine bajya mu kino nyafurika nuko hari amatike ndege batarishyura taramu rwose yavuga ati nyamuneka ntako ntagize ariko ntago baranishyira amafaranga nibuka nishaje bajya muri Uganda ubwo tuzabikurikirana biranakomeye n'urumva tuzabikurikirana ariko iyo kipe urumva ufite washyiraho akabazo kuri ekipe ivuga ko izasohoka n'amatike ya mbere urumva haracyarimo akabazo kubakiningira ngo twagiye tubyumva ubuyobozi bwarabihakanaga mbere ariko tuza kubona ko bishyuye igice ku mafaranga bari bababereyemo burya na recruitment hari abo batazihaye urumva ni ekipe nayo ikwereka ko harimo akabazo nisohoka ntibizayikomera navuga ko nyine bikagaruka ku mujyi wa Kigali bigaragara ko ya mafaranga niba barayagabanyije abahari twakwibaza ngo ikipe bazayibyimba muri iyo nzira yose itandukanye harimo na shampiyona ku bakinnyi banasinyishije bakomeye bazana bahenda nka Chabana ikipe ya Kigali nk'uko rubivuze ni ikipe urumva harimo ibibazo bigiye bigaragara ariko iyo ndebye nsanga inose ishaka kuza kubagora kuko nyuma yo kumva ko bazasohokera u Rwanda bahise bahindura imbunda bayishyira ku rutugu rumwe bayishyira ku rundi ni ukuvuga ngo bahise bongera ko cyangwa se bahise bapanga ibindi bintu bagomba kuza gukora bitandukanye n'ibyo batekerezaga aha rero bashaka kuza kugwa muri situation mu bijyanye n'ubukungu bushaka kuza kwikubita hasi kuko ujyanye ibyagiye bivuga bati tuzagabanya wenda ingengo y'imari ni nako bimeze rero byarabashye nyuma bati
ashigeze azokera Rwanda ahubwo atereka tujye ku isoko dushakisha abakinyi bakomeye bashaka kuza kudufasha kwitwanyiza mu mashamba nyafrika noneho bikanavuga ko no bitwe nka imere bayisenge aza kuza mu ikipe y'Kigali icyaburaga urumva ikindi bari bakeneye mu defenseur central kuko uwo bita Soteri icyanyeretse ko koko wenda baba bari mu biganiro na Emery cyangwa nundi wese Soteri ubuyobozi bwari bwamuganije Eric Eric aravuga ati baba bamwihoreye aratekereza undi ubwo no yongwe rero naza byanze kuze ntazabura miliyoni 10 nasareri iri hejuru ubwo nayo nandi mafaranga bisaba ba muhajiri twabonye sareri ye sare do muhajiri rewa chabarara ni benshi bano wa mwataka itwe ngukira mu Nigeria rero PSG gena yo muze kuyitega kwishaka kuzakora kwanwe niki nabasuda bara kuvuga ko izaba nkanzi nzi iraho babarushye cyangwa ntabwo wamubwira ibigendanye n'umushahara muke oya bahingamenye nawo ifite abakinyi bahenze reka nabo yaguze barahenze none se yatanzwe kuri aba bakinnyi twavuga garugura aba bacabarara bande bose nabongerewe amasezerano ba Michel kugira ngo bona abakinnyi kandi ni ikipe twavuga ku kibuga ntabwo yinjiza cyane kuko ntabwo bifite abafana wenda bahoraho ndavuga ngo kuza gucunga ku mikino ingahe itarenga itatu nabwo kandi bitewe na situation y'ikipe bajya gukina irimo kuko Rayon Sports imeze neza bagakina ari yashigari yakiriye urumva nibwo iprofit APR same case nyine bijya kumera kimwe ariko iyo bahuye nyine amakipe yandi bagiye guhura nyine bitameze neza none kwa kundi usanga abafana ari bakeye uzareye match ya Police n'ikipe Kigali n'abafana batarenga 50 cyane cyane barimo bari mu kazi abanyamakuru aba police n'urugero kandi ari match ikomeye ugasanga rero income ya Kigali kubijyanye no kukibuga iyo ntayo umuntu yavuga ko ari nka 200% se buriyara nabyo kwa bari kenshi kuko ntago gitegeza amafaranga kuri stade ubwo rero ugasanga bamwe n'icyo ruvuze cyo kuba yazagira n'ikibazo cya mikoro n'ibidakontrolwa neza nabyo wabishyize no kontrola kuko urumva niba kina sohotse tukaba tuvuze ku mafaranga ya Rekitoma ayo batanze bagura abakinnyi abasareri noneho bazakubitaho no gusohoka rero bakanavugiraho nabo babayisenga byasaba ko umujyi wa Kigali bongera kuganiriza sareri yabayise ngo bya 2700 by'amayero ngo niyo yababwiye oya cye miliyoni nabyo yakatakuye burayi na Jacques ntayaka cy'umushahara se tije mvuye burayi yabarire Kritoma ahubwo yabarire Kritoma kuba we bazamuha ubwo ni bose sare ko umwaka umwe bamugura nka 20 rero umukinyo uhenze hano mu Rwanda bakarekeze ntibayabonye natari ariko iminsi imino minsi irakomeye rwose babirakomeye cyane icyo mbona baganira n'umujyi wa Kigali kuko urabona ko abakinyi b'abanyarwanda basa naho barimo baza ku bwinshi mu mayikipe hano mu Rwanda arimo baza wenda bavuga twe turaza twongeye duhite dusohoka cyangwa se bakazajya mu mayikipe ashakisha kuba hari ibyo ateganya aya ni indwara barwaye Fabu iyo baje bakubwira ko ngo ari umwaka umwe agasohoka ukavuga ati wabanje ugafatisha ukareka kwipasa umwaka umwe ukavuga ati ninsubira ku rwego rwiza n'abandi baracyaza nuko uyu bose bari hafi gushyira mu rwego rusigaye nkabira amahirwe rano natazagaruka we oya namukura iramutekereza nyuma y'abashunga niwe mvuga nyine namugabo kabiruke ko yaje yari muri Sunrise Sunrise. Urabizi ko mukura muganirizaga eh. Ukaboka buriye sa cyacu. Eh muri KCB yarari muri Kenya nabanza. Yarari muri Kenya muri KCB. Aho niho Kenya. Cyo kuvangwa asigaye. Emery mvuye kure. Ese niba na Amini yaragiye akagaruka ajya muri Marine. Ariko amuga nubwo asigaye. Yarari muri Sasuke. Mvuye kure. Ese muntu uze muri Toile de Resto yose ho yavuye hari. Si wese ari kuvuga? Amini muzerwa. Hanze asigaye. Muzamu mvuye kure Emery. Emery. Hagasigara Marine hagasigara Haruna Haruna n'enzima hagasigara Kagere Med nari ugejo Kagere Med ari hagasigara umuntu bita rwatubyabdo hari umustar Jihad na Mwire Kevin cyabo Haruna se mu abo tuvuze na basanzwe nyine dusanzwe tuzi baza muri equipe nationale tudashyizemo abandi wenda tuba tuvuga ngo bazatekezwaho abo nabo dusanzwe tuzi wenda banangiza mu shampiyona barindwi bari barindwi abaje nibo benshi muri abo ngabo kandi wenda ugahita ubara yuko byibura baza mu equipe y'igihugu harimo bangahe harimo nka batanu yego bahoraho ubwo rero muri abo ngabo bagarutse mu kanya hariho turi bwumve twumve cyamugaruye papi araje aganire na Kanyizo ejo barahuye basangira iyo bita umuvinyo umuvinyo nabonye muri Vento Bordeaux yavuye Bordeaux mu France yo kwa ngize ngo ni Baron d'Arignac wenda yari mahondagura cyangwa frontera umuvinyo ariko nabonye wanditse muri Bibiliya muri mwene Sira cyurimo tera urwenya ko rwatubyaza itajya gutemira nawe vuga tujye nawe banze mu mwaka wa nyuma amasezerano muri Amerika tujye ngo ntabwo yagaruka ngo arano yo ari umuntu uri kumushakira ikirakazi zitajya ku umuntu
arakubwira ati ama ekipe no muba umuntu rwatubye amwumvise yamwe yamutere mose yesa ngana bafatanya ikorwa bacu rero dushimira cyane harimo gumaho akadomo.com ni website ariko wayifashisha ushaka kurangura ibintu mu Bushinwa nibyo ari byo byose wakenera uko bari mu gihugu cy'Ubushinwa babikugezaho uko ubishaka mu mwimerere wabyo ubwikoreza ari ubuntu gumaho akadomo.com ibindi byose urabisanga ibikoresho bya siporo byose wabwifuza tukeneye wende bindi bisobanuro ukaba bahamagara 0782 13 18 95 nibutse umuntu ukeneye internet yihuta ari nk'ikigo gikeneye internet abantu bagiye benshi cyane bahuriye hamwe mujye mukoresha ya ISPA bigo biganwa n'abantu bakeneye internet rwose mujye murenze kugishusha mbona ISPA internet nuko byifashe ISPA internet connection abantu babagabo cyane kapisana ispa internet abadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu mugende mutwungane haba kuri Facebook City Radio 88.3 kuri Instagram aho hose turahari papi se tumwumve ni papi zo twamwumve katwumve se wamana Patrick mu kigano twagiranye ubwo abatwandikiye ubutumwa mukomeze mu bwandike yaba kuri 0786 636 333 cyangwa 0742 94 4521 nka bose mwatwandikiye ubutumwa katwumva ikigano.